بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغل الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إشيمياني كوزون مناري كو إيمان سبحانه وتعالى مكوري إيمان يدكو أنبازا dusa birambese amahoro n'imigisha intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabantu be mu rugo n'abasohaba babanye mu kuzamura idini n'abazakomeza gutera ikirenge mu cyabo. Dusaba uwiteka Imana rurema subhanahu wa ta'ala yuko yadushyira muri abo, Allahumma amin. Nyuma y'ibyo shuti bakunzi ba Rwanda TV, uyu munsi ni umunsi mwa mutegereje muri benshi, umunsi w'ishuri aho turi gufasha abantu benshi ibigendanye no kuba wamenya mbese gusoma Quran, mbese ukaba wakwifungura igitabo n'amaso yawe ugasoma aho waba uherereye hose ku isi, mbese imyaka yose waba ufite ukugerageza gushyiramo imbaraga n'ubushake bwawe mu kugerageza kwiga Quran no ku bushobozi bw'Imana Allah subhanahu wa ta'ala gufungura imiryango, nkuko Allah subhanahu wa ta'ala bidusanyije muri Quran avuga ngo mukuri inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mukuri twazana urwibutso natwe tuzarurinda. Allah subhanahu wa ta'ala dusezerana kuzoroshya iki gitabo kugira ngo abantu babashe kuba bagihifaza kikaborora cyangwa bakakiga bakakimenya. Allah ati walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir, mbese Allah subhanahu wa ta'ala isezerano aduhaye ko uzaramuka afunguriwe akaba yashakisha ubumenyi, Allah subhanahu wa ta'ala azamworohereza kugira ngo iyi Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala imworohereze kugira ngo mbese imugereho. Hanyuma ni mwimana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ikatubwira ngo man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allah lahu bihi tariqan ila aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala n'umwimana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iratubwira ko wa wundi uzafata inzira ariko akayifata nta wundi mugambi, nta kindi agambiriye uretse kubagamije gusa kwiga igitabo cy'Imana subhanahu wa ta'ala no gusobanukirwa muri cyo, sibyo ko Allah subhanahu wa ta'ala azamworohereza inzira kandi iyo nzira ikazanamuganisha mu juru, mbese by'uteka Imana Allah subhanahu wa ta'ala. Uyu munsi rero dufite isomo ryiza, ngira ngo twagiye turebera hamwe amasomo agendanye n'uko umuntu ateranya kuva ku nyuguti ya mbere, mbese inyuguti zigize icyarabu zose tuzirebera hamwe. Isomo rya kabiri turebera hamwe noneho uburyo izi nyuguti waziteranya. Isomo rya gatatu baduhingira muri Quran aho noneho alhurufu almuqata, inyuguti noneho ziterana ariko zimwe zigiye zigaragara muri aya zimwe na zimwe Allah subhanahu wa ta'ala agiye avuga muri Quran. Isomo rya kane tureba almutaharrika alharakati, turebera hamwe uburyo noneho bwo gushyiraho inyajwi alharakati fatha na kasira na dhamma, ko umuntu yateranya ijambo rifite a cyangwa se ijambo rifite i cyangwa se ijambo rifite u, mbese n'uburyo bikorwa, uburyo ushobora gufata amagambo ukagenda uyaha inyito a i u ba bi bu n'uburyo wahuza. Tuhongera gukubikiranya hamwe isomo rya kane. Isomo rya gatanu turebera hamwe noneho uko umuntu yashyiraho atanwin izi nyajwi noneho an in un ban bin bun tan tin tun n'uburyo bwo kuzihuza. Isomo mbese rya gatandatu twibukiranya noneho mbese imyitozo ivanga alharakati wa tanwin, uburyo umunyeshuri ashobora kuvanga inyajwi ya a na i na u ndetse n'inyajwi ya an na in na un, noneho byose bikaza byivangavanze mu isomo kugira ngo umunyeshuri abashe gucayuka mbese no gucangamuka kugira ngo abashe gufata ijambo ateranye ijambo rivangavanze muri izo nyajwi. Hanyuma isomo rya gatandatu twarebeye hamwe noneho ubutinde bw'inyuguti alifu saghira wal ya'u saghira wal wawu saghira, mbese uturongo dutoya tuba hejuru y'inyuguti cyangwa se kaya ugatoya cyangwa kawa ugatoya gashobora kuba ku ruhande rw'iburyo rw'inyuguti, ariko kangaka kakaba mbese katuma inyuguti tuyikurura tukazamura. Niba twari dufite ngo ba fatha ba tugasoma ngo ba fatha alif saghira ba, umuntu akaba yabasha kumenya uko akurura inyuguti. Hanyuma isomo rya karindwi tureba nanone uburyo bw'ubutinde mada ariko ntoya alifu sukuni wal ya'u sukuni wal wawu sukuni, izo nabyo twabirebeye hamwe tureba hamwe ndetse na alin uburyo nusu ushobora gufata inyuguti ifite fathu ukayishyiraho sukun ta fathu wawu sukun taw ya fathu wawu sukun yaw, mbese ukaba washyiraho inyuguti ifite fatha cyangwa ukayihuza n'inyuguti ifite sukun bikabyara ijambo, ukaba wavuga ati wenda awu bawu yayi yawu, ibyo ngira ngo twarabibonye. Hanyuma isomo mbese ryo ryari rya munani, isomo rya cyenda none turebera hamwe noneho tadribat, uburyo noneho bw'imyitozo yo guhuza izi mada zose tumaze kubona alifu saghira wal ya'u saghira wal wawu saghira alifu sukuni wal ya'u sukuni ndetse na alin ndetse no kuzivanga na tanwini na harakati, ngira ngo isomo twarebeye hamwe mu buryo navuga ngo buvunaguye, kubera ko aya masomo tuba tugira ngo tuyashyireho umunyeshuri ayakurikirane, ariko na insha Allah subhanahu wa ta'ala tugira umunsi special noneho kuba dukurikirana umuntu mu misomere ye tukamuha
mbese amasomo agomba kumufasha umunsi ku wundi hamwe natwe tuba turi kumwe nawe mu kiganiro kugira ngo abashe gusobanukirwa. Hanyuma ngira ngo dufata isomo rya 10 twiga kuri sukuni. Isomo rya 10 ryarebaga kuri sukuni nabwo mu buryo busa nk'ubuvunaguye cyane ko tuba tugira ngo isomo ribe rituye abantu babashe kuryiga. Hanyuma insha Allah subhanahu wa ta'ala tuba tugira umunsi uhariye noneho kuba twafata isomo rifite isaha n'igice isaha byo n'igice kugira ngo abantu babashe gusobanukirwa. Isomo rya 10 rimwe turebera hamwe isomo rigendanye na tadribatuna ala sukuni. Imyitozo ishingiye kuri sukuni mbese bavangavanze amasomo yatambutse harimo alharakati watanwini حروف المد واللينا الف الصغيره والياء الصغيره والواو الصغيره باجي بافangavanga mbese amasomo yose bakayahuza na sukuni kugira ngo umunyeshuri abashe gukora imyitozo ku masomo yaragiye atambuka. Uyu munsi rero dufite isomo ryiza cyane, isomo rigendana no kuba umunyeshuri agomba kumenya uko batsindagira inyuguti zimwe na zimwe. Tuyo twumva umuntu ari gusoma Qur'an ukumva aravuze ngo ghayril maghdubi alayhim wala dha wala dha kumva atsindagiye wala dha yaje no kuri lamu kumva aravuze ngo li nukumva mese nk'afite ahatsindagira naho yoroshye. Ibi rero nibyo tujye kureba hamwe uyu munsi uburyo umunyeshuri ashobora gutsindagira. Uyu munsi dufite isomo ryitwa shadda, uburyo umunyeshuri ashobora gutsindagira inyuguti imwe runaka bigendanye no kuba nyine iyo nyuguti itsindagirwa. Ndagira ngo munyemerere uyu munsi tugane mu ishuri. Nge nitwa niwe muri Ishaq inda Rwanda TV mbahaye ikaze. بسم الله الرحمن الرحيم كيزنا رجيم أنا نجيم ونجيم بابازي ويموسي دو في تسومو الدرس الثاني عشرة السومو رجاتشو من أنك كابيرين موبك موكو بيسانز غبي زغي كوي رجيو سومو تجيزو ويموسي جنان غباكو ريشان يمسمو كوا كوي سومو جامبي وما بيزي كوي تجيزو كوي سومو جاتشو من أنك كابيري أشد شكت كي تشد ني أكا كانواش زموري أنتر بخانتز أكا نغا كا كميزين هنغا تتو كريبا هيجرو يكوت كي تشد أكا كانورو كي تكو شد iyo kaje ku nyuguti iyo nyuguti kariho mbese kaba kari hejuru y'inyuguti nabwo kajya gapfa kuza munsi y'inyuguti gusa gashobora kuza munsi y'inyajwi ibyo birashoboka ariko nabwo kaza hejuru y'inyuguti. Ni ukuvuga ngo urugero hano iyi shadda uramutse ufashe iyi fatha ukayishyira munsi ya shadda ubwo byaba bibaye kasera kubera ko yaje munsi ya shadda ariko ntabwo bishoboka ko mbese shadda wayishyira munsi y'inyuguti ahubwo shadda ishobora kujya munsi y'inyajwi mu gatoya. Ibyo bishoboka rimwe na rimwe ariko ntabwo bikunda gukoreshwa cyane. Hanyuma iyi shadda uyu munsi iyo tugiye kuyisoma ngira ngo murabona ko mu kazu kamwe bahuje inyuguti ebyiri ngo ni inyuguti ebyiri dufite hamza ndetse na ba. Impamvu wabihuje ni ukubera ko isomere y'uburyo dusoma shadda muri iki gitabo cya qaidatu an-nuraniya ntabwo tujye dusoma shadda yonyine. Kugira ngo tubase gusoma shadda nuko shadda tuyisomana n'inyuguti yayibanjirije twagiye tubona nk'uko uri sukuni nk'uko twasomaga ngo hamza fatha ba sukun ab bikabanza ko bigasaba ko tubanza inyuguti yabanje kugira ngo tubashe kwifashisha kugira ngo tubashe kumenya gusoma sukuni. Uyu munsi nabwo hano kuri shadda n'urwo rugero rwiza dufite kugira ngo dusome shadda hano bidusaba kubanza gusubira inyuma tugatangirira ku nyuguti yayibanjirije. Niyo mpamvu ubona mu kazi bagiye bashyiramo yani ijambo rigizwe n'utujambo tubiri niyo mpamvu bashyizemo kamwe muri kaida tunuranya ntabwo twaje kuyisoma kubera ko bidusaba kuba twayisoma twayibanjirije n'indi nyuguti iri imbere. Umunsi rero uko tugiye gusoma turabanza tugasoma ngo hamza fatha nk'uko bisanzwe ba shad ab hanyuma tukavuga ngo ba fatha ba niyo ngo hamza fatha ba shad ab hanyuma tukabona guteranyaho fatha tukabona gutsindagira nyuma hamza fatha ba shad ab ba fatha ba tukavuga ngo ab tukabona gutsindagira hanyuma tugasoma ngo hamza fatha ba shada ab ba kasra bi abi ngira ngo ni bisanzwe nkuko twasomaga kuri sukuni igihindukaho gusa nuko hano ho dushyiraho ni fatha nyine ibiri ku nyuguti yawe nyuma yuko umaze gusoma shada ni ukuvuga ngo urabanza ugasoma hamza fatha ba shada ab ariko urangirije ha hari icyo waba udasomye urabona ko inyuguti ifite n'ubundi fatha hejuru iyi fatha bivuga ngo ntabwo yo waba wayisomye niyo mpamvu ukavuga ngo ba fatha ba ukabona kuvuga ngo ab hamza fatha ba shada ab ba kasra bi abi hamza fatha ba shada ab ba dhamma bu abu hanyuma ugasoma ngo abba abi abu hanyuma hamza kasra ba shada ib ba fatha ba ibba abba abi abu ibba حمزة كسر با شد إب با كسر بي إبي واتانجرا أبا موكو تخايبوني أبي أبو إبا إبي حنما حمزة كسر با شد إب با ضمبو إبو
Kwangu abba, abbi, abbu, ibba, ibbi, ibbu. Hanyuma ugasoma ngo hamza dhamma ba shada ub ba fatha ba ubba. Hanyuma ugasoma ngo abba, abbi, abbu, ibba, ibbi, ibbu, ubbu. Gusa ibi byo kugira ngo ugiye mbese ugende usubira inyuma usubiramo abba, ibba, ubbu, ni ukugira ngo mbese tubashe kubafasha kumva neza buri nyuguti ku nyuguti. Ariko muri rusange iri somo uko dusoma ni abba, ibba, ugenda usoma kamwe kamwe gusa kubera ko buri kamwe gafite mbese ubwigenge bwako, ntabwo tugira dutatu cyangwa dutanu cyangwa turindwi dufatanye, ni ukugira ngo dufashe umunyeshuri kugira ngo agende yumva uko ushobora kugenda mbese ubisoma ariko udakora hijab. Hanyuma hano ku murongo wa kabiri dufite hamza dhamma ba shada ub ba kasra bi ubbi. Hamza dhamma ba shada ub ba dhamma bu ubbu. Hamza fatha ba shada ab ba fathatain ban abban. Ngira ngo nako hano tugize fathatain. Hamza fatha ba shada ab ba kasratain bin abbin. همزة فتحة با شدة أب با ضمتين بن أب بن. همزة كسرة با شدة إب با فتحتين بن إب بن. همزة كسرة با شدة إب با كسرتين بن إب بن. تزامر يا جاتو يا هنيمانو تكجرانغو. همزة كسرة با شدة إب با ضمتين بن إبن. همزة ضم با شدة أب با فتحتين بن أبن. همزة ضم با شدة أب با كسرتين بن أبن. Ngira ngo hano tugeze aho isomo tugeze, hano buri munyeshuri wese turi kugendana ashobora kumva ko noneho nta gisha kiri muri rino somo, ari uburyo bwo kugira ngo noneho ugende nawe ahawe kugira ngo usubiremo isomo kugira ngo bize kugufasha kugenda turifata insha Allah subhanahu wa ta'ala, tuzarigereho mu buryo bwo kuba wasomera noneho turi kugendana mu somo. Hano turasoma ngo hamza dhamma ba shada ub ba dhammatin bun ubun. Hamza fathata shada at ta fathata at. همزة فتحة شدة أت تا كسرة أت. همزة فتحة شدة أت تا ضمة أت. كاتورا نيوشا غاچا كا باش كا غاتانجيري سومو هانيما تو غاتانجيرانا ناغا نيندي باش كوري كيلو موري سومو تو غاتانجيرا. همزة كسرة شدة إت تا فتحة إت. همزة كسرة شدة إت تا كسرة إت. همزة كسرة شدة إت تا ضمة إت. همزة ضمة شدة أت تا فتحة أت. همزة ضمة شدة أت تا كسرة أت. همزة ضمة شدة أت تا فتحة أت. همزة فتحة شدة أت تا فتحة تن أت. همزة فتحة شدة أت تا كسرة تن أت. همزة فتحة شدة أت تا ضمة تن أت. همزة كسرة شدة إت تا فتحة تن إتن. جلنجوارو نجيه كجنا سوماني هوتا بيرون في كناكو أهو مني شورا جزني نو تانجيه كجنا بونا نيجوتو كو نيجوتو كبرو كو مزكو مني نجوا شدة إسمعنا ميه فولميري ها هيري غه ها سوريش غه. نحبغو نادي بجنا ني هوتا شانه شانه بيكابي شكو كي سوماني نيجو فين هاغوين ندو فيتة نافغان كومغانيا متوايا موسام واريكو إن شاء الله ندازا كجنا نجرا جزكو هوتا كجلنجوارو نونه إبا باندي mbese barambirwe turaziranye twese abanyeshuri hano umunyeshuri aza akamufasha gusoma yabona imirongo itatu yemenya akavuga ati isomo narifasha akabararekera, ariko ntabwo biba bikwiye ugomba kugerageza gukomeza mbese guhatana mpaka ugeze ku nsinzi y'isomo. Hamza kasrata shada it ta kasratain tin itin. Hamza kasrata shada it ta dhammatain tun utun. Hamza dhammata shada ut ta fathatain tan utan. همزة ضمة شدة أت تا كسرتين تن أتن. همزة ضمة شدة أت تا ضمتين تن أتن. همزة فتحة شدة أث تا فتحة أث. همزة فتحة شدة أث تا كسرة أث. همزة فتحة شدة أث تا ضمة أث. همزة كسرة شدة إث تا فتحة إث. همزة كسرة شدة إث ثا كسرة إث.
همزة كسرة ثا شدا إث ثا ضم ثو إث همزة ضم ثا شدا أث ثا فتح ثا أث همزة ضم ثا شدا أث ثا كسرة ثي أث همزة ضم ثا شدا أث ثا ضم ثو أث همزة فتح ثا شدا أث ثا فتحتين ثن أثن همزة فتح ثا شدا أث ثا كسرتين ثن أثن همزة فتح ثا شدا أث ثا ضمتين ثن أثن همزة كسرة ثا شدا إث ثا فتحتين ثن إثن همزة كسرة ثا شدا إث ثا كسرتين ثن إثن همزة كسرة ثا شدا إث ثا ضمتين ثن إثن همزة ضم ثا شدا أث ثا فتحتين ثن أثن همزة ضم ثا شدا أث ثا كسرتين ثن أثن همزة ضم ثا شدا أث ثا ضمتين ثن أثن همزة فتح جيم شدا أج جيم فتح جا أج همزة فتح جيم شدا أج جيم كسر جي أج همزة فتح جيم شدا أج جيم ضم جو أج همزة كسر جيم شدا إج جيم فتح جا إج همزة كسر جيم شدا إج جيم كسر جي إج همزة كسر جيم شدا إج جيم ضم جو إج همزة ضم جيم شدا أج جيم فتح جا أج همزة فتح جيم شدا أج جيم كسر جي أج همزة ضم جيم شدا أج جيم ضم جو أج همزة فتح جيم شدا أج جيم فتحتين جن أجن همزة فتح جيم شدا أج جيم كسرتين جن أجن همزة فتح جيم شدا أج جيم ضمتين جن أجن همزة كسر جيم شدا إج جيم فتحتين جن إجن همزة كسر جيم شدا إج جيم كسرتين جن إجن همزة كسر جيم شدا إج جيم ضمتين جن إجن نعم جرانغو risomo ntabwo ari isomo ryari rikomeye ugereranyije mbese n'amasomo yatambutse ni isomo ryiza rishobora gufasha umunyeshuri kumenya uko atsindagira mbese inyuguti ariko noneho hano aho tuba tugeze muri rino somo ugereranyije wenda iri somo ritambutse cyangwa se tumaze kurebera hamwe umunyeshuri batangiye kwibaza ati noneho ni gute nimba dushobora gufata mbese inyuguti ifite shada ariko inyuguti ifite shada kugira ngo tuyisome bikadusaba kubanza gusoma mbese inyuguti yayibanjirije hano umunyeshuri ashobora kwibaza ati ese noneho byagenda bite igihe shade byiri zaturanye cyangwa eshatu zishoreranye bigenda bite kugira ngo umunyeshuri asome ngo hamza fatha tha shada if ariko n'inyuguti inyuma ifite shada cyangwa izindi byiri z'imbere urugero inyuguti za shade byiri zituranye ghayril maghdubi alayhim waladdali izo shade byiri zituranye insha Allah subhanahu wa ta'ala niyo somo mbararikiye rikurikiraho isomo mbese ryo guteranya shade byiri zishoreranye cyangwa se shada iri kumwe n'ituranye n'inyuguti ifite sukuni kuko twabonye ko sukuni kugira ngo isomwe ubanze gusoma yibanjirije tekereza ngo ese inyuguti ifite sukuni turi gusoma na yibanjirije cyangwa inyuguti ifite shada turi gusoma na yibanjirije ariko inyuma hakaba hari wenda sukuni urugero hano hari inyuguti yitwa hamza hano dufite ba ifite shada twari gusoma ngo hamza fatha ba shada abba fatha ba abba ariko inyuguti ifite yukurikira ya gatatu ifite wenda sukuni ibyo bintu wabasha kubisoma ute mbeshe kubasha kumenya ngo inyuguti ngezeho kugira ngo nyisome biransaba gusoma yibanjirije na yibanjirije nayo ntabwo ari bwisomane ndabasomana na yibanjirije na yibanjirije biragenda bite ku masomo mbese igihe byashoboye nyiri bibiri bitatu cyangwa bine insha Allah subhanahu wa ta'ala muva kana amasomo meza atangiye kujyamo amasomo aryoshye amasomo umunyeshuri watangiye gucanga mukari kubona ngo hano nakabisomye gutya hano nakabanjirije byayibanjirije gutya byagenda bite gute ahangaha twabasha kuhasoma rero murumva ko ari amasomo meza tubararikira gukomeza kubana natwe mu biganiro na insha Allah subhanahu wa ta'ala tuba dufite umunsi ku cyumweru tubararikira mwese kubana natwe mu gitondo saa tatu aho tuba turi kumwe mu ishuri aho dusoma tukagufasha gusobanukirwa amasomo yatambutse ariko tukafatikanya mu kunasoma na insha Allah subhanahu wa ta'ala turi gutegura noneho amasomo yimbitse ya kaida tunuraniya
azajya afasha umunyeshuri mu gihe iki gitabo tugisoje mu buryo bumeze gutya ariko noneho hari andi masomo inshallah turi gutegura agendanye n'ubusobanuro bwimbitse mbese aya mategeko agiye ari muri iki gitabo twagiye dusobanura kubera ko tuba tugira ngo tubanze tugendane na level umuntu agezeho na inshallah subhanahu wa ta'ala aya masomo nayo turi kuyategura ku bushobozi bw'Imana iki gitabo nitukirangiza mu buryo bumeze gutya hari andi masomo turi gutegura noneho igitabo aho ntazajya mba ngaragara ariko nsoma inyuguti mbese ukumva bagenda bakwerekana ingero z'ibyo nsoma inshallah subhanahu wa ta'ala bizagenda bidufasha kugira ngo dusobanukirwe isomo munyemerere dusoreze hano ishuri ry'umunsi mbarare gukomeza gukurikirana amasomo yacu amasomo dutanga kugira ngo afashe umuntu kumenya gusoma Qur'ani na gushishikariza gukomeza gukora share ku bantu uzi bifuza kumenya gusoma Qur'ani wifuza gukomeza kuba natwe mu biganiro bya Qur'ani dufite n'ishuri ryo kuri mbese WhatsApp n'andi mashuri tujye igeze kugira dufasha abantu nka dawaranda kugira ngo abantu bakomeze gusobanukirwa gusoma Qur'ani subhanakallahu bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.